Welcome to A&J TV Show. Subscribe, share, like and comment. Your support is our happiness. Hello, muraho bene data, turabasuhuje, ni twebwe baba mama ba AJ TV Show, turagarutse, turabaramukije, si hariho kwibwirana kandi? Ko kwibwirana, je nitwa Niyonteze Joyeuse, ndi umukobwa w'Abatura, gashakwa mu Bitira, aho umwishwa w'Abahinda. Yego, murakoze cyane. Nubwo mugenzi wanjye nyine amaze kwibwirana, amazina banyitanye nawe nka Aline, ndi umukobwa w'Abitira, nkaba umwishwa w'Abasinzira, nkaba nshatswe mu Basita. Twaje ahangaha na mugenzi wanje, topic y'uyu munsi, reka tubanze tuniyegereze abantu, twegereje abantu bose aho baherereye, abari Australia, abari Canada, abari muri Amerika, abari i Burundi, abari i Bugande, abari mu Rwanda, turabiyegereje mwese, dukomeza no gushimira abantu badukandiye, Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Reka tugende kuri topic y'uyu munsi. Uyu munsi dufite topic yo kwibukanya ruguru uburyo bateretaga, ishakwa rya ruguru n'ishakwa rya hano, ingene bitandukanye. Reka maze mugenzi wanje ni ingene batereta ruguru. Ruguru ukuntu batereta, ariko simvyibuka neza. Ndaguma ngende ngufashe. Ukuntu batereta, bahamagaraga umukobwa, ugasanga umukobwa baramuhamagaye, yari yiriwe mu nkwi, akaza kwa musaza wiwe, aba fiancé, se n'aba fiancé hajya? Ni aba fiancé, ngibo ntazashire. Baba bagiye bakahamagara kwa musaza we, cyangwa nimba adafite musaza wiwe akaba hari undi mugabo nyine. Hariho abagabo mu muhana bakundaga kubombokesha abakobwa. Abo bagabo bari bahaba, twari tuba bagahamagara wa mukobwa, wa mukobwa akaza agasangaga abahungu bicaye aho, ariko ngo ico ntazi, sizi ico bavugana, nari ntarabigeraho jewe, nari ntarabikora, bari batarampamagara ngo usange ngo nitavye, sizi ico bavugana. Oya, barazaga bakabahamagara, bashika bakamubwira ati twakuboneye umugabo, umugabo bakibwirana, batangirana no kwibwirana, bamara kwibwirana bakabazaga umukobwa ati twebwe twaragukunze, umuhungu agahita afata ijambo, njyewe narakubonye ndagukunda, none ga nawe ga umbwire ga nimba wankunze, umukobwa ntavuge, akamuma akagira gutya. Uko agomba kugira gutya ga Amaguru asa nabi. Aya yifubise agatege ka nyina kagashwashwa kamaze gusa baduse, yari yigendeye kuryama, bakaba baramukuruye unaze mwamuna mu kazi wiwe. Nuko umukobwa yashima hasi kera bakamabona ko umukobwa yakunze, nta mukobwa agupfa kubwira ruguru umuhungu ngo ndagukunze. Nimba ari nkuko bahuriye nk'ahantu nyine bene uzo ko kumwikura kugira ngo agende. Nuko umukobwa akamagera gutya, bakamubwira ati mukivuga wanze nta kibazo, bakamworohera ojiga tugende duherekeze abashitsi. Muramukazi we kera akaba ari intuze yapanganye n'abajya abahungu, agahita afata igitenge n'igitambara akabyitwaza, bakagenda berekeje umukobwa bamugeza nk'imbere, muramukazi wiwe agasigara inyuma na wa muhungu wamuherekeje, bagazagenda ari abahungu babiri. Wa nyiri kubomboraga n'umugeni bakajaga imbere ngo bagumega basezerane ga nyine amuhezega umunsi ga gahunda ga azagarukaho. Kugira muramukazi we gari inyuma na wa wundi ga wamuherekeje bakamufata udufaranga, bazana baheza udufaranga ubusa. Ibi Ariko dusubiye inyuma, hari ibyakeza bisetsa. Umuhungu yaragenda gushaka agatira urukweto, agatira ipantaro, agatira ishate ya shate nziza, wa muhungu wagiye kubomboraga n'ikoti akama agendaga na za bindi ga hari umwe Atiriye. kera wari wabomboye iwe yarabiguze, kugira ngo bamenye ko yabomboye umugore azowabonaga amahuzu amesa. Noneho ngo yamenye uko wabo yabomboye yabiguze, akajaga gutira wa wundi wabo, yarangizaga akagenda yabikubise. Umukobwa bwaca genda uje kumesa akabura amahuzu amesa, akabura amahuzu amesa y'umugabo, umugabo yaratiriye ga yatiriye. Yatiruye noneho reka gutirura kera. Noneho umukobwa nawe ico mbaza, ese umukobwa baramuhamagara nimba yaravuye mu nkwi, yari amaze kurya. Avuye mu nkwi ruguru, urabizi, hano ubu nyine imitwe y'abagore icoga hano ruguru Baramesaga. Mu mutwe niho hari ahambere koga. Buri munsi ukoga mu mutwe, Ukararisha. ukararisha, ukagira ute. Ugasokoza. Ariko amaguru, kuvuga ngo amaguru azabaze yo uge kuryama. None si cyo ntabaza, bagendaga se bafite ya maguru acafuye, bashika babona abagabo bakaja koga ya maguru, zagenda gute? Bageze ama agenda kujya si ijoro se, hageze bamwe bagenda bacokera n'ibyondo. Bakababeshaga ngo muragaruka. Muragaruka. Hageze bamwe Barangizaga biba n'amahuzu, bakabajana. Bakaja kwambarira iyo keraga babajanye. Bagahita bajana amahuzu kugira ngo azoseruke ga byibuze asa n'abantu. Yageze aserukira, yageze ahitira mu mbere icijima bene akijya cy'icuraburindi. Mwageze muja kureba umugeni, mugasanga aya mayifubika no mu maso. Yewe, mwaza mugira ati, yewe, turebega umugeni kamayanga, turebega umugeni. Asa nabi. Waba asa gute? Kandi gakujyaga basa kujya, yewe we, n'isoni. Kandi kuko ntiyogaga ya masaha ari amayirirwaho muri ya mbere nka saa 3, saa 4 ga abantu bamaze kuryama, bagenda bamushuriza utuzi abone kugenda aje kogaga, ave muri ya saka yosa isaga nabi, bamuheze agasiripase yambare. Ikindi dusubiraho, ngiye kuvuga za zandiko Za zandiko, barua kwa mpenzi wangu. Nizo nageze, za zandiko nizo nari ntarageraho, twakundiga bampamagara ngo uje kwitaba umuhungu. Zandiko nizo nagezeho. Cyageza kintangaza, bageza zitangira mu Giswahili ngo barua kwa mpenzi wangu, ngo mbele ya yote natoa salamu kwako. Ese uyu wacu yabaye umuswahili ryari? Umuswahili. Ugatekereza. Ariko icyo Giswahili cyabo kiba kirangiye, bari bazi ngo Igiswahili gitangira ku nzu. Nico bari bazi. Akandika urwandiko idubure yose y'ikaratasi. Noneho haba nko kuri recreation, ukamusohokaga nkuko muri ku ishuri, ukamusohoka, ukamugendaga ukaja gusomaga rwa rwandiko. Ugasoma, wamaraga kuvugaga ngo nawe ga uzandike rwa rwandiko. Bakubita ifirimbi ga mwaje mu ishuri, waza ugira ngo wandike, umwarimu akuri hejuru wagira ngo wandike. Wowe ntibigeze kuri gufatana? Jewe bararumfatanye. Njye ntabwo bigeze gufata. Jewe bararumfatanye, mwarimu akamambwira, nagaza nsakuza, akamambwira ngo araje asome rwa rwandiko. Ariko urumva nyine nta bintu biba birimwo bihenze, ndikujya gusa nyine umwandikira nyine biraho. Ariko wewe washatswe hano, wewe washakiwe hano ga, njyewe ni nkaho nashakiwe ga naje ruguru, nubwo njyewe ga sinabombotse. Ariko abashakiwe hano biza bimera gute? Hano ga urabanza ukavugana n'umuhungu, mukavugana kabisa. Akaguha n'ifoto. Akaguha izi foto, mukabonana, mukavugana, mukumvikana. Hano abaza bateretana n'imyaka 2 igashira 3. Inya yewe, ntibashwana. Ugasanga nyine mwumvikanye, mugashaka, mukagenda nyine muziranye, umaze kumenya ngo umugabo wawe akunda iki cyangwa yanga iki ngiki, nawe uba umaze kumenya kamere yiwe. Nimba wanze gufata telefone yiwe kera akaba arirakaje, ukamenya icyo ngicyo kera ni ikosa. Kimurakaje, ni ikosa. Ukagenda ariko wabimenye, mumaze nubwo nyine atokwiyereka wese, ariko uba umaze kumumenya. Mukabombokaga Hano, amanywa. Ariko icyiza ciriya nje nabona cyiza ni icyiza ciriya kuvuga ngo umukobwa ashakwe nyine nuko bagendaga, kandi umuhungu yagendaga bamurangiye umukobwa. Yageze agenda azi umukobwa. Bagatangira kuri ba sekuru n'abande, akagenda abizi. Ariko ikibi cya hano naho, umuhungu iwe azama akunda umukobwa atazi niyava iwabo, ni iwabo na hehe na hehe, akama akunda gusa wa muhungu uko avuga, isura yiwe, nimba agira amafaranga nuko. Ariko ruguru bakundaga kera bamenye iyo avuka n'ibiki. N'umuco wabo. Bakamenya umuco w'abajya, uko bateye, nimba bo kubaka, nimba ari abantu batokubaka. Ariko hano jewe icyiza cye ndabona cya hano giho bahanana igihe cy'urukundo nyine, bagakundana. Bifashe nyine bagakundana. Gusa nyine bisigaye bidogwa. Ubu nyine gasigaye no. Ni ugukunda ifaranga. Barahiye imbere y'Imana, tuzatandukanwa n'urupfu. Basanga kera batangiye gukubitana amangoma. Akazambara ibibono ngo bagiye kurwana. Ugasanga basigaye bafatana amangumi ku yandi. Oya, ngo dushe imbaraga. Oya. Agira fwe. Mukaba muja hanze mukambara ibimono. Cyane. Zabaye ibimono byose ga, ubundi haba ibitenge ga ukabura uko ugifata, naho ubu nyine ni ibimono, amangumi ku. Ariko yewe, ni ukuri, iwacu habaga umuco mwiza, ukamusanga umugeni aribungenze, ntazi ahantu. Ariko yewe, uzi kwa muba mu hantu Kandi umugabo wawe ntimwabanye, umuboneye aho. Umukobwa wa ruguru, igihe ga bumvaga ufite ubukwe ataje kubomboka, yaragendaga nimba afite ubukwe ntiyakaza asohoka mu muhanda. Ai, nje nagiye mu gatanu ufite ubukwe, bakama bagenda bandangirana ati ndo ati ndo. Dore wa mugeni Dore yasohotse. Dore noneho agaho umugabo avuka. Ndo natashe uwo munsi sinaremye worema. Kandi ga abagore ba ruguru bo azamaza yayiruka, akazama kureba gutya. Akaza kureba wa. Inya ntakuvugishe, ntakuramutse, akama kureba gutya. Abakobwa Bakwitegereza kangahe? Ukama wiruka. Baza kuri Nama muganga. niruka ndataha, woguma muri iyo soko wewe, hama bavuga ngo runaka yaremye, ngo uzi uko yaremye. Ngo n'abagandi b'umukobwa wabo ararikwa mu nzu, ntaza apfa gusohoka iyo afite ubukwe. N'umuco wa ruguru ga niko byagendaga, ntiyari yemerewe kuja ahantu, ni ukwama yicara mu nzu gusa, akarindirira nyine uwo munsi. Urumvaga ihoga ntiyaba aza kuvuga ngo ngwino tubonane. Ndanyibuka hari umukobwa umwe wambwiye ngo umugabo yaramuhamagaye ngo bagende babonane ruguru, ari ahantu mu Madego habaga nka santire, aramujanye ashike, amuguriye Fanta ya citron. Hano ngo ngo umuhungu karamusohora nk'iyo yari yitwaje ga. Abakobwa ba hano basigaye ibintu kuvuga ngo ugurire umukobwa, umugurire nyine ibintu wamusohokanye udufaranga. Baramubajije ati: "Urafata iki?" Ngo: "Ndafata soda n'ibenye." Ashi. Muje Ayi. gufata soda n'ibenye. Abandi baza barya inkoko bene yayindi iresha gutya, naho iwe ngo ararya ibenye. Yewe, iwacu ga bayitaga amabenyi. Uzi amabenyi yo mu Madego? Arashaka soda n'ibenye. Wagaza usanga wariguza ibenyi, ukaza urugendana ahangaha, mukaza mugenda mujya muri mu nzira nijoro ga mu gicuku. Amabenyi twari tuyazi. Uwo mukobwa ga naringiye kukubwira amakuru. Soda n'ibenye di. Umugabo agamugurire Fanta, umukobwa ntayizi, yamafata aratekeye. Uwo muhungu ga baramwoye, ararangije, wa mukobwa diri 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 irya Fanta ashiriye. Ayiteka. Arayitahana. Yo yigira gute? Yari ayizi. Abagore ba ruguru yagaze abona gutyo yayumwa soda te aho turiya yabaye umusinzi. Karamwiza. Karamwizoga. None hari ukuntu energy igira agahumuro, kanukira umugore wa ruguru w'umushyamba, kama avuga ati: "Runaka, uzi runaka, wa mwana wa runaka asigaye amwizoga, ejo bundi yaciyeho inzoga gusa, inzoga gusa." Ariko nje nza mbona ruguru ariho haba umuco mwiza, sico kimwe na hano. Urumvaga hano icyo nakundiye hano niho urukundo nyine murarugira, mukarupanga neza, mukagenda muziranye. Naho ruguru kugenda ukinjira mu nzu, ntuzi nyokobukwe, ntuzi sobukwe, ntuzi umugabo wawe, niko ugiye akubomboye nijoro ku itoroshi ha. Jewe nza mbona hano ariho ushakwa neza. Uragenda ku muhungu wakunze, mwavuganye, muziranye. Uzi uko ruguru bavaga ku Ndondo bakaja mu Mu Minembwe. Mu Minembwe ni hafi. Mu Minembwe. Ijya habe za Hurure ni Ibubembe. Ibubembe. Ni mu Bibogobogo. Mu Bibogobogo. Ukava utazi iyo wawuja, utazi n'umuhungu mu maso, ukagenda. Ukazamara iminsi 3 ngo urabombotse. Wagenda kuri wa muhungu ga noneho ugasanga ayi wewe, ntusubiyeyo ga, ni wa muco wacu. Urasubira, umaze iminsi 3 mu nzira uza ugenda. Kagasifunya kameze, ntusubiyeyo ga. Oya, uraja wosubirayo hehe? Cyangwa usanga ari agasinzi. Kera wabombotse. Byarangiye ukama wicara, akaza agenda, ntuzi inzoga, ntuzi akaza kasinze. Waza ureba isura, niba bamwe bari mu gushika hano mu mujyi, bazamubaza ati: "Ese umugabo wawe ninde?" Ngo: "Ntawe uhari," ngo yagiye mu cyaro, ngo yasohotse yagiye. Kandi ga bene abona gusirimuka ni ibitangaza, azisige se, azisokoze. Nyine abantu. Bavuye ruguru basiga basirimuka. Aya nyine ni Ubu ukubera nyine ni kubera- ukwikanga ikizungu, ariko kandi ubusirimu bubaha. Ubusirimu ntibuba kuntuze gutya ngo wasokoje ngo wisize. Oya, igisirimu ni mu mutwe. Uzamuhura n'umukobwa umwe ukagira ngo yataye ubwenge, kari amagenda ngo ni umusirimu, wagira ngo ube ng'umucaha gutya, akamubwira ati: "Vaho wa muturage we, nguraho umuturage." Oya, ye. Imana, ariko je ni ukuri gushaka kwa hano niko gushaka kwa hano je nza mbona niko kuzima. Hano ga niko gukora ubukwe kwa ruguru, niko nje mbibona. Kubambuka kwa hano niko bakora ubukwe nyine baziranye. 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 Ikibi cya ruguru barabomboka, ukamubomboka ahantu utazi, ukamubomboka. Ariko ga hano nubwo bogira famille ikanga, famille ikagira gute, ariko wowe wakunze umugabo wawe nyine muba mwakundanye, kandi urukundo ni urwawe n'umugabo wawe, si urwa famille. Niko ga bino baza barugenza. Gufasha umugabo wawe. Ariko ntuzi ruguru gakera ngo bazabashingira, ukamusanga iwanyu niba barakunze ruriya rugo urarujamo. Paka uzange ubikunde uzorujamo, ugasanga urahagiye. Nuko waza uhura n'ibibazo, nanje nahuye n'ibibazo, nuko nzameze nkaho mbabwira ati: "Ni mwebwe ka si mwebwe mwajanyeyo, ni mwebwe." Naho ubu nyine umukobwa asigaye yikundira umuhungu, akamenya ngo agiye muri famille imeze gutya, umukobwa agasesengura akamenya ibintu byose, akagenda yakunze wenyine ku giti ciwe. Siko biri mu kugenda hano? Niko biri mu kugenda. Niko biri mu kugenda. Rero ni ukuvuga ngo gukunda kwa hano no gukunda kwa ruguru biratandukanye. Biratandukanye, bifite nyine bitandukanye ukuntu nyine uko biba bimeze. Murakoze cyane, twari tuje kubibutsa. Kubibutsa iwacu. Tubibutsa. Ariko cyane nk'ahantu nageza mbona bakundaga nko kubonera abakobwa nko mu mikutano. Noneho kwa mukobwa uzi kuririmba. Ujya ntiyopfa kujinga habe n'iyo bari mubi. Umukobwa wa ruguru agapfa kumenya gutera ikorasi. Wari uzi gutoragura ngo yujuje idari. No kureshesha ngo azi guhoma, ngo uzubona ngo umwana wa Yari runaka umugeni. ngo azi guhoma, ngo uzorebe ingene ariko ngangahe genda udabagure, numara nuje mu ikorari ntibaza bamenya zamavuga ngo sukuriya nicyo bazama kugira igipfu kandi uri umunyabwenge, ngo kubera yuko gusa utazi ibintu yewe kandi nawe. Akazi unashobora n'ishuri bakakwita igipfu kubera Ayiwe. utazi guhoma. Ko yewe ni ukuvuga ngo ruguru aho kuvuga ngo ubure ubwenge bwo mu rugo, ahubwo woba igifu cy'ishuri, kuko igifu cy'ishuri Ariko cyo n'ubusanzwe yari none se umuntu ubuze ubwenge bwo mu rugo agashobora ishuri, n'ubwira ubwenge bw'ishuri akabura ubwenge bwo mu rugo, ni uwuhe muntu muzima aho ngaho? Jewe nza mbona ufite ubwenge bwo mu rugo ari we muzima. Aho none uko waba uja kuvuga ngo baravugaga ngo Ariko kandi ga n'ubw'ishuri, dusubiye n'ubw'ishuri, ujya ufite ubwenge bw'ishuri aza abona utuzi twiza hajya. Ariko wowe ushobora ishuri atagira ubwenge bwo mu rugo. Oyaye, hariho abaza hariho bamwe uzamusanga afite ubwenge bwo ku ishuri, umwana ubwenge yarahanitse, ariko waza ugera mu rugo ukamusanga nyine hari aho ntaza amenya ngo ni ibiki, ariko ubutesi no kuregwa nabi, ariko ntawogira ubwenge bwo mu rugo ngo abure ubwo ku ishuri ngo abure ubwo mu rugo. None uko yageze aho ugira ubwenge bwo mu rugo akaba igipfu ku ishuri, kwamusanga ni igipfu debedebe. Akabura ubwo mu rugo n'ubwo ku ishuri. Yakubwira ngo umusove nimero wagira ngo uyimubwire pi, wagira ngo uvuge ngo pi, ngo andika agakaratasi, yewe ako gakaratasi kazakugeraho ryari? Birahaba. Kugira ubwo mu rugo ukabura ubwo ku ishuri birahaba cyane, ariko ntiwogira ubwenge bwo ku ishuri ngo ubure ubwo mu rugo, ukaba umusinzi ukagira ukanaregwa nabi mu rugo bakakureba nabi, ubu bakagutetesha. Nyine basigaye bagira nk'ubutesi nyine, ugasanga abana bafite nk'ubutesi, ariko ruguru icyaba cyiza nyine ni ukugira ubwenge bwo mu rugo. Iyo ufite ubwenge bwo mu rugo uzimenya no kwegeranya n'ibyo mu rugo, ariko kandi ga n'ubwenge bwo ku ishuri, sinakubwira uko hageze aho bumwe muje ku ishuri, umuntu yakubwira ngo umusove nimba atari koshingi, kuvuga ngo uzamusove ijibu rigende, ukandika agakaratasi, bumwe mwarimu yari akakwaka ikayi utaramusova. Ishuri bwo ni ubusanzwe, ntitubitindeho, abantu bose ntibazashobora ishuri. Oya, iyo wagiye kwiga ugomba kwiga nyine ukabimenya. Oya, abantu bose ntibazashobora ishuri. Oya, Hari muri Kenya ariko twageza tubona nk'abakobwa bageza bava. Ishuri. Ariko ibyo twaza kwibukanya ni iwacu na hano. Murakoze cyane, turabakunda, mudukandire subscribe, mudukorere share. Musharinge ibiganiro byacu bigende. Ni ukuri turabakunze, twabonye subscribe ari nkeya. Nyine ni ukuri, abantu bazamuke, muzamuke rwose, mugire rwa rukundo rwari muri Kirisito Yesu. Nirwo ruzima, urukundo nirwo ruzima. Murakoze cyane, turabakunda, bye bye.